ibihe byiza wowe ukurikiye ibicuti vi ndagushimiye cyane kubwo uyu mwanya ufashe wo kureba iyi nkuru yacu tuba twaguteguriye nizere rero ko wamaze gukana sabusikarayibe niba utarabikora banza ubikore aka kanya ukibyibuka nibwo inkuru zose zagiye zikugeraho zigishyirwa kuri cano amakuru rero akomeje guhitinga hirya no hino muri aka karere ka afurika y'iburasirazuba ni uko se wa yamondi platinamizi yongeye kuburira uyu muhungu we bakomeje kwangana urunuka no kudacana uwaka ko naramuka apfuye badakemuye amakimbirane ari hagati yabo uwo muhanzi ngo azahura n'ibibazo bikomeye cyane Juma akaba se w'icyamamare muri muzika ya afurika ndetse no ku isi yose diamond platinemuse yongeye kuburira uyu muhanzi akaba n'umuhungu we ko ngo azahura n'ibyago bikomeye cyane atazabasha kwikiza naramuka apfuye ngo badakemuye amakimbirane n'ibibazo biri hagati yabo bombi uyu musaza rero uri mu kigero cy'imyaka mirongo itandatu amaze imyaka myinshi atarebana neza n'umuhungu we diamond platinums ibibazo byabo ngo bikaba byaratangiye kuva ku munsi wa mbere uyu mugabo agira amakimbirane na nyina wa diamond platinemuse mu myaka cumi n'itanu yose ishize Juma yari amaze iminsi mike yiyunze n'umukobwa we Queen darin akaba mushiki wa diamond platinums nyuma y'igihe kinini cyane cyari gishize umwe atabasha kureba undi nirihumye icyo gihe bagirana ibibazo rero ngo byaturutse ku magambo uyu mukobwa yatangaje yemeza ko juma atamufata nk'umubyeyi we ibi bikaba ari nako bimeze ku muhanzi diamond platinams abana abdul juma yabyaranye na sanula kasim ari wo nyina wa diamond platinams bose baramutaye bagerana na nyina kubahabo abo bonyine mu mujyi wa dar darissalamu ko ari batatu esima platinams quindari ni na nyina bose bashingiye ubucuruzi bukomeye na diamond Platinumz mu gihe sakomeje kwicira isazi maso mu buzima bwa gitinde mu cyumweru gishize uyu muhanzi diamond platinemes yashyize kuri instagram ye ifoto yo mu myaka yo hambere imugaragaza ari kumwe na se Abdul Juma ndetse na nyina sanora Kasim sandra iyi foto rero yatumye benshi bongera kwibasira uyu muhanzi kubwo kwirengagiza umubyeyi we abandi bakamushimira ko yongeye kumuzirikana nyuma y'igihe kinini cyane ngo cyari gishize atamwikoza mu kiganiro yagiranye na Ijuma wiki Abdul Juma yavuze ko bamweretse iyi foto diamond platinemuz ahirutse kwereka abafana be avuga ko ntacyo bisobanuye ku mubano wabo bombi ibi rero ngo bisabwe n'ibyongereye ubu muijinya n'uburakari ku mubyeyi wa diamond platinemuz aho yavuze ko uyu mwana we azicuza ndetse agahura n'ibibazo bikomeye umunsi azaba yapfuye batakibasha kwicarana ngo bakemure ibibazo biri hagati yabo Yagize ati ntarayibonye iyo foto numvise mu nkingi ari nk'ibisanzwe nabonye ari nziza nta kibazo na kimwe ifite ndi umubyeyi wa diamond platinemuse uko byagenda kose nzi neza ko kugeza uyu munsi nyanga uba aracyambona afite ubuzima ariko nzi neza ko azahura n'ibibazo umunsi nzapfa ni kenshi uyu muhanzi diamond platinemuse yagiye avugira mu bitangazamakuru ko atakifuza kubyutsa umubano hagati ya na se kubera umuze w'ibibazo ngo bagiranye biturutse ku mibanire ye na nyina witwa sandra uyu musaza nawe yatatse kenshi ko umwana we yamutaye akigira kubaho mu buzima bwiza n'abashe be ndetse ko nta kintu na kimwe gisaba ubushobozi ngo yigeze amufashe mu minsi ishize nabwo uyu mugabo duri juma yigeze gutangaza ko atifuza ko diamond platinemuzi yazagera kumva ye umunsi azaba yavuye mu mubiri hari igihe abantu rero bagirana ibibazo bikaba ngorabahizi ko babikemura akenshi bitewe n'ingaruka biba byaragize ku muntu ndetse n'igihe aba bimaranye gusa buriya igitandukanye umwana n'umubyeyi uko byagenda kose kiba ari ikintu kidasanzwe umuhanzi diamond platinemuzi rero akaba akomeje kugenda agirwa inama n'abantu batandukanye yo gushaka ukuntu yakwiyunga na se kuko niba ari inni somo ngo yaba yaramaze kuribona gusa uyu muhanzi rero izo nama zo kwegerana na se akaba atazikozwa na mba ndagushimira cyane kuba rukurikiye ibicuti vi ntucikwe n'izindi nkuru twaguteguriye kandi sabusikurayibe niba utarabikora kandi niba wakunze iyi nkuru kandi layike rero nkwifurije amahoro n'imigisha gusa